Ni amakuru ngira ngo abanyeshuri bashoje umwaka w'amashuri yisumbuye cyangwa se abanyeshuri bamaze kubona amanota yanyu, ni igihe gito gishize mumaze kubona amanota yanyu. Ni itangazo rero mbazaniye ribareba cyane, itangazo ry'ingirakamaro mukwiye kwitondera. Ni ibintu mukwiye kwitondera, ngira ngo ni ibintu bijyanye na buruse. Ku bintu bijyanye na buruse, ndagira ngo mbabwire ko byahindutse cyane cyane cyane, ariko ni ibintu byahindutse cyane, ndetse bamwe yewe mushobora no kujya kwa applyinga, yewe mwageraho mukifuza kuba mwanabireka, cyangwa se wenda si ukubatera ubwoba, ariko icyo nshaka ni ukureba iyi video ikagera ku musozo, ubundi ukaba wasobanukirwa ibintu bijyanye na buruse ukuntu byahindutse. Njye mugiye kubana, iyi ni Menya Nibi Info. Nimba aribwo bwa mbere ugeze kuri uno muyoboro, kanda subscribe, kanda subscribe. Nurangiza ujye aho muri comment utubwire uko ubyumva. Nimba kandi wakunze n'iyi video, uze gukanda like. Ndagira ngo rero tugaruke ku kintu cya buruse. Abanyeshuri benshi aba senior 6 na level 5 mwabonye amanota yanyu, murishima cyane. Bamwe mwaratsinze, abafailinze pole, abatsinze congratulation. Ariko reka nkumenyeshe ko ku kijyanye na buruse, abanyeshuri benshi ubu babonye pass, ubu barimo baravuga ati: "Kwa applyinga buruse bimeze bite? Amanota nangahe?" Ariko ndagira ngo mwitondere buruse, kuko kuyijyamo nayo ubu ntabwo bisigaye byoroshye. Ndagira ngo ngusobanurire akantu ku kandi, utazayijyamo utazi amakuru yuzuye, utazi amakuru yuzuye kuri ino buruse isigaye iri gutangwa. Uko buruse yatangwaga cyangwa se uko buruse yafatwaga kera ntabwo ariko ikiri. Ndagira ngo mbabwire ko byahindutse, byarahindutse 100%. Ntatinze mu magambo rero, reka nkubwire ko buruse ya kera, ubundi abantu twari tuzi yuko ugenda ukapplyinga, ukiga nyine, ukishyurira igice, wenda n'iwanyu bakakwishyurira igice, wazarangiza wazabona akazi bakazajya bayagukataho mpaka ashizemo, warangiza nyine bakazajya bayagukataho mpaka wenda iryo deni rirangiye. Ariko reka nkubwire ko byahindutse, ubu atari ko bikimeze, kuko ubu ngubu ukuntu bigiye kujya bigenda cyangwa se ukuntu biri kugenda, urimo uriga ukigira kuri buruse n'ubundi nk'ibisanzwe, ukishyura iwanyu bakakwishyura 50%, noneho na leta ikishyura 50%. Ubundi igikurikiraho, iyo urangije, nyuma ukirangiza kwiga, wabona akazi, utakabona, batangira kugukubira interest cyangwa se inyungu. Reka nkubwire ko buruse ntabwo akiri wenda sinabyita inkunga ya leta, kuko ni inguzanyo basigaye bafata muri BRD. Ubwo ngubwo navuga ko ari nk'inguzanyo, kuko n'ubundi ugenda utanga inyungu, nubwo atari nyinshi cyane, ariko baragukubira wabona akazi, utakabona. N'ubundi iyo ukabonye bahera kuri ya yandi bagukubiye ukirangiza, bagakomerezaho nyine no yose ukayishyura. Ubwo nyine ushobora gusanga wenda nimba wararangije kwiga bihagaze miliyoni 2.5, ushobora gusanga baragukubiye interest nayo yenda kugera muri miliyoni. Ni ibintu rero nagira ngo mumenye, mujye kuba mwagira, mujye kuba mwajya kwa applyinga mubizi, mumenye yuko nurangiza ugomba kwihutira gushaka akazi, I mean, warangiza ugatangira kwishyura hakiri kare, kuko iyo utinze batangira kukubarira, ubundi bakakubarira interest yiyongera kuri yandi wari kuzishyura. Iyi ni Menya Nibi Info rero, tukugezaho update z'ingeri zitandukanye. Kanda subscribe, kanda like nimba wakunze ino video. Turaje tugucukumburire ano makuru neza, tuyagucukumbure, tuyakunyuriremo. Ariko icyo ugomba kumenya ni uko ari uko ibintu bya buruse bisigaye bimeze. Buruse kuyijyamo ntago bisigaye byoroshye, nabyo ni urundi rugamba. Reka wenda mvuge ngo niyo batakwaka iyo interest, na buruse n'ubundi rwose ni ibintu bikomeye, kuko iyo urangije. Baragukata, bakajya bagukata ku mushahara, wenda n'ako kazi wakabonye. Usanga ari ibintu bigoranye cyane, bikarutwa n'uko wakwishakira ugahigahiga udufaranga, ukazajya wiga nka kaminuza ya weekend wiyishyurira. Mba mbona ubundi wazabona akazi ukakabona nta muntu ugukata amafaranga. Mwitondere rero kwa applyinga buruse. Buruse rwose ziratangwa, ariko mubyitondere. Nicyo kintu najya nababwira kugira ngo mutazabona akazi wenda mu minsi iri imbere mugasanga barimo barabakata amafaranga, babakata amafaranga nyine y'inguzanyo. Ndabashimiye rero mwe twabanye. Kanda subscribe niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri uno muyoboro. Ibyiza biri imbere, amakuru yacu n'ibiganiro birakomeje. Ciao ciao.